twizihize none. Bakunzi ba Radio Maria Rwanda, kongiye kubaramutsa. Yesu Kristo akuzwe. Akanika akanya kahariwe kuvuga ku buzima bw'abatagatifu kizihimbaza buri munsi. None turi tariki ya 12 Gicurasi. Turahimbaza mutagatifu Akili na Nereyi bahuye Imana. Turahimbaza mutagatifu Pangrasi wahuye Imana. Turahimbaza mutagatifu Imerida. Imerida akomoka Bologna. Yari umudominikanikazi. Yapfuye afite imyaka 13 mwaka w'1320. Bamwita ururabyo rw'Ukaristiya. Turahimbaza mutagatifu Epifani. Epifani akomoka Isalamini muri Chypre. Ni umwepiskopi n'umuhanga wa Kiliziya. Yavukiye muri Palestina muri 315. Apfa rohamye mu nyanja ari mu rugendo avi Constantinople ya Chypre ku ya 12 Gicurasi muri 403 afite imyaka 90. Bamugize umwarimu wa Kiliziya. Muri uyu mwanya tugiye kurebera hamwe amateka y'abatagatifu duhimbaza none. Muri kumwe na Padre Valence twagira mungu. Tuhere ku mateka ya mutagatifu Nereyi na Akili. Abavandimwe Nereyi na Akili bavaga indimwe, bakaba n'abasirikare ku ngoma y'umwami Diyokletiyani mwaka wa 330. Akili yabaye umwepiskopi wa Larisa mu Bugereki. Iyo diyosezi yayiyoboranye ubwenge ubuhanga yitangira abo yari ashinzwe. Yagiye no mu nama nkuru ya Kiliziya yabereye Niseya muri 325. Papa Damasi w'icyo gihe yavuze ko Nereyi na Akili bari batarahabwa batisimu, maze baza guhindurwa n'intwari z'abakristo babanaga bapfira ukwemera kwabo. Abavandimwe uko bitanze mbere ku mirimo yabo, ni nako bitanze bemera gupfira ivanjiri ya Yesu Kristo bemeye, bemera ndetse no kumena amaraso yabo, bityo bahamya ukwemera kwabo. Naho mutagatifu Pangrasi duhimbaza yavukiye muri Turukiya. Se Credonius yari icyegera cy'umwami Diyokletiyani w'Abaromani. Aho isapfiriye, Pangrasi yarerewe kwa se wabo. Azi Roma afite imyaka 14 ku ngoma y'umwami w'abami Diyokletiyani. Abatizwa na papa ubwe. Icyo gihe yaraherekejwe na se wabo. Nuko nyuma aho abapagani cyangwa abanzi ba Kiliziya bamenye ko ari umukristu, baramufashe bamushyikiriza umwami Diyokletiyani wari waratanze itegeko ryo kurimbura abakristu. Umwami abonye Pangrasi amugirira impuhwe kuko yari yarabanye na se, ariko amutegeka gusenga ibigirwamana bye kugira ngo amurekure. Pangrasi kubimubwira byari kwikoza ubusa kuko yari yarahiriye kutazigera yihakana Yesu Kristo. Nuko aho kuramya ibyo bigirwamana aramusubiza ati, nyakubaho, sinabona imbaraga zatuma nsenga ibigirwamana byawe, kandi Imana y'ukuri hari ndetse yanatwigaragarije mu mwana wayo Yesu Kristo. Umwami ngo yumva ayo magambo umujinya uramurenga, nuko ako kanya ategeka ko bamwica. Nuko baramufata bamuca umutwe. Yahambwe n'umukristukazi witwaga Octavie. Mu kinyejana cya 7, Papa Mutagatifu Vitali yohereza umwami w'Abangulo-Saxon bimwe mu bisigazwa bya Pangrasi. Ubwo Pangrasi ahita amenyekana mu Bwongereza. Mutagatifu Augustine wa Canterbury yamwitiriye Kiliziya yo mu mujyi yayoboraga. Abanyabugeni bamugaragazaga nk'umusore utamirije urugori, ateruye ishami ry'abamaritiri, anyukanyuka umusirikare. Nk'uko twabivuze, yazize ukwemera kwe ko ari umukristu
acibwa umutwe ku ya 12 Gicurasi mwaka wa 1304. Reka turebe n'amateka ya Mutagatifu Imelida na duhimbaza none. Imelida yavukiye mu mujyi wa Bologna mu Butaliyani mu mwaka w'1320. Abatizwa izina rya Maderena. Ababyeyi be bari abakristu b'intangarugero. Se witwa Egano yari umuntu w'ukwemera gatulika guhamye. Yakoraga mu gisirikare ari kapitene mukuru. Nyina witwa Gastori Garuzi yari umukristu kazi witangiraga ubukristu. Yari yarabuze urubyaro maze yambaza Bikira Maria cyane mu isengesho rya Rosari aza kurubona. Imelida ni mu muryango we hakomotse Kardinali Prosper Lambertini waje kuba Papa Benedikto wa 15. Imelida akiri umwana iyo yagiraga icyo aba akarira ibi by'abana. Iyo bashaka ko aceceka ngo bamubwiraga Yezu na Bikira Mariya. Imelida Madalena yarubahaga cyane agakurikiza icyo bamubwiye. Yari yoroshyaga cyane ndetse bikagaragara no mu ndoro ye. Icyamushimishaga ni ukujya kwisengera akavuga Rosari. Ageze ku myaka 10 yasabye ababyeyi be kumujyana mu bihaye Imana bamujyanayo. Muri icyo gihe bashoboraga kwemerera abana bakiri bato kwinjira mu muryango w'abiyeguriye Imana. Ababikira bakuru bamubonaga mu rugero rwiza rw'akataraboneka. Mutagatifu Imelida yakundaga ukaristiya. Yamaraga amasaha n'amasaha imbere y'isakramenti y'itagatifu ashengereye. Yakundaga misa cyane ariko ntiyashoboraga guhazwa kuko atari yageza ku myaka 14 itegetswe. Umunsi umwe yagiye mu misa igihe ababikira bagiye guhazwa asigara mu ntebe wenyine apfukamye amaboko mu mutwe anarira atekereza ko ihirwe ryabo babikira bahazwa yitonganya mu rukundo rw'Imana yanze kumva isengesho rye. Muri ako kanya Hostiva muri Siboari by'agatangaza irataraka no hejuru ku mutwe wa Imelida irahagarara nta kiyifashe. Imelida yitegereza iyo hostia ntagatifu ashengerera Imana imugeze iruhande. Padira araza ahageze iruhande arapfukama ukaristigwa kuri pateni. Noneho ntihaba gishidikanya afata ukaristiya y'igitangaza ayihaza Imelida. Ahabwa Yezu by'igitangaza. Nuko Yezu amwitwarira ubwo amaze imyaka 13 ubwo hari tariki ya 12 Gicurasi mwaka w'1333. Imelida Madalena Lambertini bamwita ururabyo rw'ukaristiya akaba n'umurinzi w'abana bigira ukaristiya ya mbere kugira ngo bamwiyambaze baronye ingabire ebyiri yo kwakira neza uruzinduko rwa Yezu mu karistiya n'iyo kwihangana. Uyu munsi twiyambaze aba batagatifu badusabire gukunda misa, gukunda ukaristiya, guhabwa neza Yezu. Ahabwa ababi n'abeza ariko biranyuranye. Abeza bahabwa ubugingo, ababi bagahabwa ubucibwe bwabo. Dusabe Nyagasani Imana ishobora byose, twebwe abazi ko aba batagatifu duhimbaza none babaye intwari mu kwemera kwabo, turakwinginze uduye kwiyumvamo ubutoni tugufitiye tubikesha amasengesho tubavugira ku bwa Kristo umwami wacu. Ndangije nifuriza umunsi mwiza abahimbaza batagatifu Akili, Nereyi, Pankrasi, Imelida, Epifani namwe mwese nshuti z'Imana kandi bana babikira Maria mugira umunsi mwiza. Mubyeyi Maria duhimbaza by'umwihariko muri uku kwezi kwamweguriye abafatira iby'iburyo kandi yumva isengesho ryanyu aho murivugiye hose. Yari Padiri Valensi Twagiramungu
wifuriza imigisha yose ikomoka ku Mana umubyeyi wacu. Mwamikazi wa Kibeho udusabire. Umvaga ikiganiro mutagatifu twiziza none ikiganiro mugezweho na Radio Maria Rwanda.